reka nongere nguhe ikaze mu nkuru yacu y'uyu munsi, nanagushimira cyane uburyo ukomeza gukurikira ukanakunda inkuru tugenda tukugezaho, cyane cyane wowe uri kumva iyi nkuru mu kazana w'ibanga. Igice cya 10 cy'iyi nkuru mu kazana w'ibanga cyarangiye ubwo Muteteri yari amaze guhura na Nadine akamuha ifu y'ibinini bikuramo inda muri ji akayigotomera atabizi. Nadine we yishimiye ko agiye kuvanamo inda ya Muteteri, ubundi Nkusi akamwanga akabona kumwizingaho icyo byamusaba cyose ngo yongera akundane nawe. Nkusi we yaramaze gukeka ko Denis ari papa we wateye inda nyina wapfuye. Icyakora Adeline na Delila bo bari babizi ko ahubwo Delila ari we nyina wa Nkusi. Adeline akaba ari nawe wari umwoherereje ubutumwa ko Delila ari nyina. Nkusi yarafashe umwanzuro wo gupimisha DNA za Denis ngo yemeze neza ko ari ukuri, ubundi amenye icyo agomba gukurikizaho. Muteteri ariko yaramaze kumenya ko Nkusi ari boss waho yakoraga, ku buryo na mbere yo kunywa ibinini bikuramo inda yaragiye kureba Maurice ngo abimuganirizeho. Iki gice cya 11 cy'iyi nkuru niba uri kucyumva mbere hose ukaba warakunze iyi nkuru, reba ahari buto ya like hano hasi uyikandeho, ndetse uduhe n'igitekerezo muri comment. Niba utarakanda no kuri subscribe ukandeho, harahita haza n'akarango cy'inzogera nako ugakandeho, kugira ngo nidushyiraho n'igice cya 12 uzahite wakira ubutumwa bukubwira ko tugishyizeho maze ugahita ucyumva. Reka twumve ibyakurikiyeho uko byaje kugenda nyuma. Dutangiranye na Nkusi amaze gutandukana na muganga Adeline, ahita ahitira mu rugo kwa Denis. Ageze yasanga hariyo umukozi gusa. Mu kumubaza Muteteri aho yagiye, undi amusubiza ko atahazi ariko agiye mu kanya. Nkusi ahita yinjira mu nzu atangira gushaka impande n'impande. Agenda agana ku cyumba Denis na Delila bararamo, ashaka kwinjiramo ngo agere muri dushe yabo akuremo uburoso bw'amenyo, ariko asanga harafunze. Mu kugaruka atangira kwizunguruka aho yikora ku mutwe na hehe, ahita yinjira mu kindi cyumba kirimo uburiri maze aribwira ati iyo Denis yabaga yashwanye na Delila, iki cyumba yakundaga kukiraramo, wasanga ngize amahirwe ngasangamo uburoso bwe. Ahubwo ngize amahirwe ndabubonye. Ako kanya ahita atora uburoso asanze kuri lavabo, ubundi abushyira mu mufuka w'ipantaro mu bwoba bwinshi. Ahita asohoka asanga umukozi hanze, amugezeho ahita amubwira ati none se mu minsi yashize niwe wigeze kubwira nyokobuja ko nashwanye na Muteteri? Ako kanya umukozi agira ubwoba arikiriza azunguza umutwe. Nkusi ahita amubwira ati ntabwo biba ari byiza ko ibyo ubonye byose ubibwira nyokobuja, buriya kugira ngo uvemo umuntu uhamye neza biba ari byiza ko rimwe na rimwe ujya ubika ibanga. Umukozi aramusubiza ati none se ko Muteteri ari wowe wari ubinsabye ngo bimubwire uko yabimbwiye? Nkusi ati ngo bimubwire ko yabikubwiye? Nkusi mu kwibaza ahita yibwira ati ni gute se Muteteri akantu gatoya nk'akariya yasaba umukozi kukabwira Delila? Ubu se wasanga yaranamubwiye ko namubonye n'ubwambure, kwaba ari ukwisanzura naho byaba ari ibiki? Ahita abwira umukozi ati ujye ubika ibanga, n'ibyo bagutumye byose si byiza kubivuga. Nzemera ko wabaye umubikabanga uyu munsi nutavuga ko nageze hano, cyane cyane ko n'ubundi abo nari nje kureba mbabuze. Umukozi arikiriza, ubundi Nkusi asohoka igipangu yinjira mu modoka, mu gihe we yari ari gutekereza ko ibyo umukozi yabwiye Delila ari ibyo yabonye cya gihe abona ubwambure bwa Muteteri, ahubwo ibyo uwo mukozi yabwiye Delila Muteteri yari yamutumye ni iby'ibyabereye muri kaminuza by'ibinyoma. Nkusi yahise asohoka mu gipangu yinjira mu modoka, ahita anyura aho asanzwe acumbika, ubundi afata uburoso bwe. Amaze kubutanga ahita ahamagara Adeline, undi amubwira ko amusanga kwa muganga akabimuha nawe abyohereze aho babipimira kuko amaze kuvugana n'uramufasha. Nuko byagenze. Ku rundi ruhande Muteteri akimara kunywa kuri ji Nadine yashyizemo ibinini, ahita asohoka yihuta cyane. Nadine wasigara birindura amaso amwenyura ati ndakurangije gapfe nabi. Muteteri bidatinze bageze aho yapanze na Maurice guhurira, bicara ku ntebe aho muri kaminuza. Akimara kwicara yumva mu nda biramuriye. Maurice mu gutungurwa kwinshi yumva Muteteri atatse nk'uwo bateye icyuma. Akiri kubyibazaho ku ntebe yicayeho, babona hari gutemba amaraso menshi cyane ari guturuka muri Muteteri. Maurice ati umutwe ahita asaba abanyeshuri bari aho kumuba hafi bakamuha ubufasha bwihuse. Abanyeshuri nabo bahita batabaza ndetse n'abafite imodoka babyivangamo,
kugeza Muteteri agejejwe kwa muganga ari mu buribwe bwinshi cyane mu nda ataka ndetse n'amaraso aturuka mu myanya ye ndangagitsina. Abaganga bakimara kumwakira bahise bamujyana mu cyumba asuzumirwamo, batangira kumusuzuma mu kuka gake asigaranye, bahita bamubaza niba ari we ubikoze ku bushake. Muteteri ababaza ibyo ari byo, bamubwira ko yanyweye imiti irengeje urugero yo gukuramo inda atwite. Muteteri mu gusubiza ubwenge inyuma abona ko ibyo bintu bimubayeho amaze kunywa kuri ji, ahita ababwira uko bigenze, abatabaza cyane ababwira ko niba hari icyo bamufasha bakimufashe inda itaravamo. Abaganga nabo batangira gushyashyana bamusaba kwihangana. Ku rundi ruhande Maurice yahise ahamagara Nkusi amusaba kuza kwa muganga hafi ya kaminuza. Nkusi mu kumubaza ibyahabereye amusubiza ko ari Muteteri urembye cyane. Ako kanya Nkusi mu kubyumva kuko umutima aho ari ahita agaruka inyuma, kuko yarahavuye amaze guhura na muganga Adeline kugeza ageze aho Maurice amurangiye. Mu kumushushubikanya kwinshi Nkusi abaza Maurice ibibaye. Maurice aramusubiza ati Muteteri yaramaze kumpamagara ambwira ko afite ikintu ashaka kunganirizaho, ndamutegereza ariko tukabaye twicara ku ntebe hariya mu kigo. Ahita ataka cyane nk'umuntu bakubise icyuma mu mutima. Mu kubyibazaho mbona amaraso menshi ari guturuka aho yicaye. Nkusi, mfite ubwoba ko inda ya Muteteri igiye kuvamo. Nkusi ahita amusubiza ati ngo ibyo ntabwo bishoboka na gatoya, mana mfashe ibi ntabwo nabyumva. Nkusi ahita agenda yihuta ku cyumba binjijemo Muteteri. Ashatse kwinjira baramubuza, bamubwira ko icyo cyumba harimo abarwayi gusa, nta wundi muntu wemerewe kukinjiramo. Uko muri icyo cyumba Muteteri barimo kumuhata imiti, ni kumwe mu baganga yavuze ati nimuhamagare polisi ifata uwo mukobwa umaze kumuha ji, niwe umuhaye ibinini byo kumukuriramo inda, kandi impamvu irumvikana ni uko uyu mukobwa akundana n'umusore wahoze akundana n'uwo mukobwa, akaba abikoze nko kwihorera. Muteteri mu kugaragurika nk'umuntu wese uri kubise ahita avuga ati oya muga, mwere kubizanamo polisi ndetse ntihagire n'undi muntu wese mubwira ibimbayeho. Muganga ati ibyo uri kuvuga ubihagazeho neza, birasaba ko ingaruka zose uzirengera ku giti cyawe. Muteteri ati mwebwe mumfashe gusa, nimuramuka mumfashije ndabyirengera ndabinginze. Ariko se nanone uyu mukobwa yabwiwe n'iki ko ntwite? Nkusi ntabwo yabimubwira. Ubu se ni Maurice wabimubwiye? Maurice koko n'ukuntu nari mwezeye nzi ko ngiye kumuganiriza ibyanjye? Mana yanjye we ntabari rya none ntabwo nzongera kugucumuraho, ndakwinginze mfasha, ntabwo nshaka guhomba Nkusi umukunzi wanjye. Mana ndahita mbumwereka uburyo ntazongera gukora icyaha. Uko Muteteri atakambira Imana niko abaganga bari gukora uko bashoboye kose, bamwizeza ko azakomera neza, ndetse bavugana ko baba baretse kubibwira polisi n'abandi bantu bakareba aho bigana. Nadine akiva muri kaminuza yahise agenda ajya ku kabari, bitunguranye ahuriramo na Alex wari wacanganyikiwe ari kwiyahuza inzoga. Nadine mu kumubona aramusanga amwitegereza mu kigofero cy'igikote yambaye. Nadine ati Alex, ni wowe usigaye warahindanye muri ubwo buryo? Mbese wataye agaciro wagira ngo usigaye uri umusabirizi? Alex azunguza umutwe maze ahita amubwira ati Nadine, ndakwinginze mfasha, nshakira ahantu wankurira amafaranga make mba ndi kwifashisha muri ibi bibazo, nzakwitura, urabizi ko ngukunda cyane. Nadine ahita akubita agatwenge maze aravuga ati unkunda cyane? Njye rero ntabwo ngukunda, kandi byose byaturutse ku bugoryi bwawe. Umuntu w'umugabo utazi gucunga amafaranga. Ejo bundi sibwo wambwiraga ko ufite miliyoni zirenga 60 n'imitungo. Biri hehe se? Byose wabimariye mu bakobwa. Cyakora Alex, naragukundaga cyane ku rwego rurenze urugero, ariko umaze kubimbwa mpita nkuvaho kabisa. Ni gute umuntu ahomba miliyoni nka ziriya mu mwanya muto nk'uwo guhumbya? Njye rero ntabwo nkigukunda kuko nasanze kugukunda nari nibeshye cyane. Umukunzi wanjye ni umwe kandi nicuza kuba naramuhemukiye, ariko ngiye kumurwanira ishyaka kugeza nongeye kumwigarurira. Alex ahita aseka kubita icupa ku munwa maze aravuga ati uravuga umukunzi wawe nako umu-egisi wawe Nkusi se? Uriya mukene se niwe nanone ugiye kunsimbuza? Nadine aramwegera amukora ku itama ati ngo umukene? Nkusi asigaye uri umuyobozi w'uruganda rucuruza amamodoka. Alex, kanguka, ubukene yabusezeyeho. Umukunzi wanjye ubu ngubu afite akantu. Alex yaramwenyuye maze abwira Nadine ati Nadine we,
amaso yawe arasinziriye cyane, igipfuko kiri ku maso yawe cyarayahumye ku buryo wowe watwawe n'irari ry'amafaranga n'imitungo nta cyerekezo ufite, ku buryo wumva ko amafaranga y'abagabo n'abasore ariyo mafaranga ugomba guhiga ukayirukaho. Ariko icyo utazi ni uko igihe kizagera abagabo n'abasore bose bakakumenya, bikarangira ntawe ushaka kukwiteza. Icyo gihe n'icyo gitsina cyawe ugenda ubasaranganya kizaba cyarashaje, ntawe ukeneye kukwikoza, kuko hari abandi bana beza bakurusha ubwiza n'itoto. Wari uzi n'ikindi? Aka kanya wansubiza ubukire nta nubwo nakwikoza wandaya we. Nadine yumvise ayo magambo agira umujinya, ariko abura icyo akora maze abwira Nkusi ati ayo nakuriye arahagije, naho kurota ko wazava mu butindi byo byibagirwe, ntabwo bizigera bibaho. Komeza uryoherwe wumva abakene nawe icyo bakurushije. Nadine yahise avaho arahindukira aragenda. Aregisa asigara amubwira ati Nadine sheri, koko uragiye unsize hano? Wamfashije ukanshakira udufaranga duke nkaba ndi kwifashisha koko ko nzakwishyura. Ku rundi ruhande muganga Adeline ari kumwe n'undi mugabo barimo kuganira. Amaze kumuhereza udushashi turimo uburoso bw'amenyo, uwo mugabo ahita amubwira ati ariko wagiye unyizera ubundi? Nubwo wenda wanciye amazi kuva kera hose ngo ndi umusore utagukwiriye, ariko naragukundaga kandi nawe warabibonaga. Adeline ati ibyo byararangiye rero, nashatse umugabo kandi nawe washatse umugore, ndumva nta mpamvu yo kubiganiraho, wowe nkorera ako gaserivise gusa. Inyandiko zize zanditseho ko uwo mugabo Nkusi Denis ari papa wa Nkusi Blaise nyirizina. Uyu mukino nibwo ngiye kuwutangira kandi nawe uzakuramo inyungu nyinshi. Uwo mugabo yahise asubiza ati Adeline, nubwo washatse umugabo nanjye ngashaka umugore, ariko urukundo nagukundaga rwo ntago rwigeze rushira. Urabizi neza ko njye nawe ubuto twabusangiye, ubusore n'ubukumi twari kumwe. Ntakubeshye gusangira n'undi mugore ubugore bwe atari wowe na n'ubu birangora, ku buryo numva ari ibishoboka nkamusiga nkaza ngusanga, aribwo naba ntangiye ubuzima bw'urugo kuva nashakana nawe. Muganga Adeline aramwenyura maze aramubwira ati ariko dogite, urumva ibintu urimo kuvuga koko? Uzi ko n'umugore wawe wakumvise byaba ibibazo bikomeye? Ngaho basi genda unkorere iyo serivise, nunzanira ibisubizo njye nawe tuzabiganiraho. Nuko batandukanye, uwo mudogiteri agiye gupima Adeline nawe asigara amwenyura, avugira mu mutima ati reka ngendere ku muvumba w'ikiyaga, nibwo ubwato buzagerayo neza. Derira nawe azi ko ari we nyina wa Nkusi, Nkusi nawe azi ko Denis ari se. Byanga byakunda nzakuramo inyungu nyinshi. Haciye akanya gatoya Muteteri atangira gutuza. Umuganga bari kumwe aramubaza ati urumva umeze gute se? Muteteri ati ndumva mu nda hatuje gake gake muga, ariko mvuye mu bihe bitoroshye. Abagore babyara baragowe, nubwo kubyara ari byiza nkaba nabyifuzaga, ariko amagambo numvise muri kuvuga mu kanya gashize yatumye nkura y'icyizere. Numvise muvuga ko umuntu wakuyemo inda amahirwe menshi nuko abatazigera abyara. Ndakeka nanjye ariyo nzira ngannye. Mbega igeno ryanjye ngo rirahinduka ribi cyane we. Umuganga w'umugore umwe yahise yicara ku gitanda Muteteri aryamyeho, uw'umugabo warasohoka, nuko asigara amubwira ati mukobwa, ibintu byose ku isi birashoboka kuko bigengwa n'Imana, kuko niyo iba yararemye uko ibintu byose bizagenda. Gusa nagusaba kumwenyura aka kanya kubera ko Imana ntabwo yagukuraho burundu kutazaheka umwana wawe ngo umwonse kandi uzabyara. Muteteri aruhutse umutima maze amera nk'ugiriye icyizere uwo muganga, aramubwira ati muga, nubwo ibintu bitagenda uko tubyifuza, wenda iyi nda nkaba nari narayitwise ntabiteganije, ariko yari yaranzaniye ibyishimo mu buzima bwanjye, ku buryo ubu mbuze ikintu cy'agaciro kandi mu buzima bwanjye bukaba bugiye guhinduka by'iteka. Muganga yaramwenyuye maze aramusubiza ati ese ko wihebye mukobwa muto, ndi kubona wamaze kwakira ko inda yawe yavuyemo, ariko humura ntabwo ariko byagenze kuko mwamenye ubwenge mugera hano kwa muganga imiti wanyweye itarahungabanya ingobyi. Muteteri mu gushigukira hejuru ahita avuga ati ngo muga uravuga ukuri? Wa muganga w'umugabo akigera hanze ahita ahamagara abarwaje umukobwa witwa Muteteri. Nkusi na Maurice bahita bahaguruka baza bamusanga ubona bacitse igikuba. Nkusi w'amaso yari yatukuye anarira. Muganga
ati mwakoze cyane kuzana umurwayi hakiri kare, kubera ko iyo mutinda gato uyu mukobwa yari kuburiramo amahirwe yo kuzaba umubyeyi cyangwa se nawe akahasiga ubuzima, ariko twakoze uko dushoboye kose turamufasha tubifashijwemo n'Imana. Maurice ahita arangaguzwa impande zose ngo arebe ko ntawe uri kumwumva. Yegera muganga aramwongorera ati none se muga aracyatwitinda ntabwo yavuyemo? Muganga ahita amusubiza ati muhumure nta cyamubayeho, kuko bisa nkaho mwamuzanye hano mu minota itarenze 10 gusa afashwe, rero twakoze ibishoboka byose. Ako kanya Nkusi yabuze uko yifata, amarira bari yatemba ku maso. Maurice amuhobera amukubita inki mu mugongo no ku ntugu byo kwishima cyane. Bidatinze muganga wari mu cyumba arasohoka, bahita bamubaza uko bimeze, ababwira ko bareka akabanza akaruhukaho gato, mu kanya barabaha icyumba bamwimuriremo babone kumubona. Maurice mu mashyushyu menshi ahita amubaza ati none se muga nta kibazo cyamubayeho? Muganga ahita yibuka amagambo Muteteri amaze kumubwira ati muga ubwo ngize amahirwe y'inda ikaba itavuyemo, iby'imiti ikuramo inda bigume hagati yanjye namwe, ntihagire undi muntu uzabimenya. Nuko muganga ahita abasubiza ati ibyo muri kuvuga ni ibiki ngo gukuramo inda? Arangije arayigendera kuko yari azi byose. Basigara bategereza n'amashyushyu menshi cyane. Ku rundi ruhande Delila na manager wa bari resto ya Nkusi bari kuganirira mu biro bya manager, aramubwira ati twahise dutungurwa nuko boss yahise amwiyirukanira. Delila ati bitubireke no kubivugaho, ikiza nuko nyine byarangiye. Manager ahita yibwira mu mutima ati ariko se uyu muryango w'aba bantu uri mu yihe mikino? Boss yanyibwiriye ko Muteteri ari umukunzi we, nyina wa boss nawe ngo ntabwo bakundana kandi akabyishimira cyane, kandi Muteteri akaba aba mu rugo rwo kwa nyirabukwe. Bashaka kugera kuki? Ariko se ubundi bindebaho iki? Icyangombwa nuko bampembera akazi kanjye. Delila atava turiya mukobwa se muri gukorana neza? Erega nuko Nkusi yabimenye, naho ubundi tunashatse twanamwirukana. None se ko ibyo yashakaga gushyira hanze n'ubundi bisa n'ibyibagiranye? Manager yibutse ko Nkusi akundana na Muteteri ahita abwira Delila ati oya reka dukomeze dukorane nta kibazo atwaye, anakora neza kandi ubu byahise byoroha cyane. Mu mutima aribwira ati maze tumwirukana agende yereke Nkusi ariya mafoto bitume banyiyirukanira bageze ku ntego ye yo kuba manager hano, ntabwo nabyemera. Nuko bakomeza kuganira bisanzwe. Wa mudogiteri bigaragara ko akunda muganga Adeline yapimye vuba vuba muri laboratwari, abona ko Nkusi Denis na Nkusi Blaise nta huriro bafitanye, ariko ibyemezo ashyiraho ko bafitanye isano 99% bigaragaza ko Denis ari se wa Nkusi. Nuko ahamagara Adeline amubwira ko yabirangije, bapanga guhita bahurira muri resitora imwe. Adeline abikubise amaso arishima cyane, nuko ahita amusezeraho dogiteri amusaba ko babanza kuganira, ariko Adeline amuhakanira mu mashyushyu menshi amubwira ko bazaba baganira. Muganga akimara kwinjira mu cyumba Muteteri arwariyemo, asanga yakangutse amubaza uko ameze, undi amusubiza ko ameze neza. Yahise azana akagare amubwira ko abe bamutegereje mu kindi cyumba, amwicazamo amusunika bagana mu cyumba. Nkusi na Maurice bari bamaze gutegura cyabo bwite, nta bandi barwayi barimo. Bakigeramo Nkusi ahita aca bugufi apfukama imbere y'akagare Muteteri yicayemo, aramuhobera maze aramubwira ati nari mfite ubwoba ko ngiye kukubura, cya Maurice kikambwira ko gikurikije uko cyakubonye kiri gukeka ko inda yawe ushobora kuvamo, sha nari mpangayitse hamwe n'umwana wacu. Muganga atereka mbe genda aza kubareba mu kanya. Amaze kugenda Maurice yaramwegereye ahita avuga ati urumva umeze ute se mwana? Ese biriya bintu byakubayeho byatewe n'iki? Uzi ko nari nagize ngo inda iri kuvamo? Muteteri mu ijwi rito yaramwenyuye cyane, atangira kwibuka uko yahuye na Nadine akanywa ji bikabona kuba, mu mutima arivugisha ati no mu rugo ntabwo nigeze ndya. Ibi bintu ni Nadine wabikoze pe? Ese yabwiwe n'iki ko ntwite? Naho impamvu yabikozeyo nuko ashobora kuba akeka ko nkundana na Nkusi. Ubu se Maurice ari we nshinja amakosa koko? Nuko Muteteri areba Maurice aramusubiza ati cyakora rwose Maurice, nawe ibihe byose uhorana urwenya ngo gukuramo inda? Reka abaganga bambwiye ko abagore bake batwite bikunda kubabaho,
akava nk'amaraso atwite, cyane cyane iyo inda atwite ari iya mbere. Rero nanjye nibyo byambayeho. Icyakora ngo iyo dutinda kugera aha hari ubwo byari gushoboka ko byari kungiraho ingaruka. Muteteri ahitamo kubabeshya ku mpamvu umuntu atamenya ituma akingira Nadine Kibabi imbere yabo. Nkusi ahita amwegera, amufata ikiganza, aramubwira ati sheri, ndagukunda cyane kandi hagize ikikubaho nanjye byambabaza ku rwego rurenze, kuko ni wowe rukundo rwanjye nari nkeneye mu buzima, ku buryo kukubura naba nibuze nanjye nagukurikira. Aka kanya kose nari mpangayitse mu mutima, numva bisa n'ibiri kundangiriraho. Urakoze cyane kungarukira, ndagukunda cyane. Muteteri yaramwenyuye mu gihe agiye gusubiza Nkusi. Telefone ye ihita isona. Arebye abona ni muganga Adeline umwandikiye message amubwira ko amaze kubona igisubizo. Nkusi yahise abasaba ko baguma aho ngaho akaza mu kanya gato. Barabyemera, asoma Muteteri ku ruhanga, ubundi arasohoka aragenda. Maurice yahise amwegera, asunika akagare akageza hafi n'igitanda, ubundi amufasha kugera ku gitanda. Muteteri ahita aryama, aramusegura n'umusego. Mu gihe amaze kwegeza hirya akagare, Muteteri ahita amubaza ati Maurice, umbwije ukuri nta muntu waba warabwiye ko ntwite inda ya Nkusi? Maurice mu gutungurwa ahita amubaza impamvu amubajije icyo kibazo. Muteteri nawe arabibona ko Maurice atunguwe, maze amwiseguraho ati unyihanganire, kuko nubwo bimeze gutya ariko ntangiye kugira impungenge kubera inda yanjye, nkeka ko abantu bashobora kubimenya bakangirira nabi nko muri ubu buryo byari bimbayeho. Ako kanya Maurice yarasetse maze aramubwira ati ariko sha nawe uri feke kabisa, wasanga kandi wizera mu bintu by'amarozi ukaba uri gukeka ko nawe babigutamitse. Humura nabyo ntabyo, ubu ni uburwayi busanzwe muganga yakubwiye kandi ntabwo bizongera. Urumva koko nagenda mvuga ko twite? Nkusi yahise ahura na Adeline aho kwa muganga, amuhereza envelope irimo ibisubizo. Nkusi afunguye asanga Denis niwe papa we nyirizina. Adeline ahita amubwira ati ibintu ntibitangiye gusobanuka se? Ni ukuvuga ngo Delila kuko yakundaga papa wawe niyo mpamvu yiyemeje kujya mu cyimbo cya mama wawe wapfuye bagafatanya kukurera? Nkusi ati urakoze cyane kuri ubu bufasha umpaye, witegure ko nzaguha igihembo bidatinze. Nuko Adeline amaze kugenda, Nkusi asigara yivugisha mu mutima ati birasobanutse, nubwo babimpisha ariko ntacyo nabashinja, kuko papa yandeze nk'umwana wese ndetse na Delila bigenda bityo, ku buryo ntavuga ngo birinze kubimbwira kuko banyanga. Ariko nanone ibi bintu biteye urujijo pe, ni iyihe mpamvu nyirizina bampisha ibi bintu? Iki nicyo nkeneye kumenya nonaha. Akimara kubika urwo rupapuro mu mufuka yahise agaruka aho yasize ba Muteteri, bakomeza kuganira. Maurice ahita amubaza ati ahubwo se ko kuvuga ari ugutaruka Mutete, washakaga ko tuganire ku bijyanye n'iki? Muteteri mu kumwenyura ahita avuga ati ariko nawe nta nubwo wari ko umuntu akabanza akirwarira mu mahoro, gusa nyine irungu ryari rimeze nabi kandi urabizi ko sheri aba yagiye mu kazi, numvaga twaba turi guciringa. Nkusi mu ifuhe ryinshi riri mu rwenya ahita avuga ati ayiwe Maurice, nakumenagura niba utangiye kujya wihererana umukunzi wanjye ngo muganire. Maurice ati suko abantu bazira ubusa, ubwo se njyewe wamutumijeho cyangwa ni wowe wampamagaye? Ifuhe riraha, nari nzi ko abakobwa aribo bafuha cyane gusa, none no mu basore byabagezemo. Ku rundi ruhande Nadine ahura n'umugore mu kabari yahozemo kuva kare, batangira kuganira. Nadine ati ndashaka ko nshakira umuti ukora neza cyane ku buryo umugabo wanjye azawurya cyangwa akawunywa akankunda cyane ku rwego rurenze urugero, ndetse n'ijambo mvuze ryose akajya rigenderaho atabashije kungisha inama. Umugore aramusubiza ati ibyo biroroshye cyane, wowe ikintu urazanira umuganga ni umwe mu myenda y'umugabo wawe gusa, ibindi bikaba bihagije. Ni akantu umuganga araguha umugabo wawe akajya akanywa rimwe cyangwa akakarya rimwe mu byumweru 2, ubundi wowe uzagaruka ushimira muganga ko yagukoreye ibitangaza. Umugabo wawe nta wundi muntu azongera kureba, niba hari n'abagore bagucaga inyuma bigiye kuba amateka. Muri make urukundo Nadine ashaka ko Nkusi amukunda rwatangiye kumukoresha ibyaha. Nuko mu mutwe we aratekereza ati ibyo nta kibazo na gito kirimo, ubwo inda ya Muteteri namaze kuyikuramo, Nkusi nta kintu araba kimurebaho, ubundi umugabo mwegukane. Ahita abwira uwo mugore
ati umwenda w'umugabo wanjye reka njye kuwureba ndawuzana mu gihe kidatinze, ubundi munkorere umuti mwiza ugiye gutuma nanjye ngira igikundiro imbere y'umugabo wanjye. Ku rundi ruhande niko Nkusi, Muteteri na Maurice bari bahisemo gutaha, dore ko Muteteri uburibwe bwari bwashize. Alegisi we yarakomeje gusabiriza mu kabari, intero yabaye imwe kuri buri mukobwa wese abonye, akamubwira ati wampaye amafaranga make nkayakemuza ibibazo ko ari wowe nzakunda wenyine. Bagakomeza kumuseka cyane. Maurice na Nkusi baherekeje Muteteri mu rugo kwa Delila. Bahageze baganiraho gato kuko basanze Delila na Nkusi batarataha. Nadine avuye mu kabari yahise ajya kwa Nkusi, ashuka umukozi umukorera amubeshya ko ari inshuti ye, amuha ipantaro ye yambaye itarameswa, ahita yishyira wa mugore amuha n'amafaranga. Umugore nawe amuha udupfunyika tw'imiti. Nadine amaze kubona imiti yahise agaruka kwa Nkusi, apanga n'umukozi amuha n'amafaranga menshi cyane. Bumvikana ko azajya ahereza Nkusi imiti rimwe mu byumweru 2 uhereye kuri uwo mugoroba. Umukozi nawe yumvise ari inshuro nkeya cyane, yumva nta kibazo bitwaye. Iryo joro Nkusi ibiryo yariye umukozi yamushyiriyemo. Ku munsi wakurikiyeho mu gitondo Nadine abyutse, atangira kwireba mu ndorerwamo, ahita ajya mu bwogero. Agaruka yitunganya yikoraho neza riraka. Mu kwivugisha ati Nkusi, aka kanya ngiye kureba ari njye nawe ninde uyoboye urukundo rwacu, waremewe kunkunda nanjye naremewe kugukunda. Nibyo koko nari narayobye, ariko ubu ni wowe wanjye, reka nze nkwereke. Amaze kwitegura asohoka muri hosteli z'abakobwa ndetse asohoka no mu kigo. Agenda atega moto yihuse no kwa Nkusi aho atuye arakomanga. Nkusi wari uri kunywa icyayi imbere yo kujya ku ishuri afungura mu ruganiriro. Akibona Nadine mu buryo butunguranye amwakira avuga ati "Oh Nadine, ni wowe? Ntabwo ndi kubasha kwiyumvisha neza ko ari wowe uje hano muri iki gitondo. Uzi ko ntunguye, ngahita niyumvamo ikintu kimeze nkaho nari ngukumbuye cyane." Nadine arambura amaboko akamuhobera na Nkusi akamuhobera cyane, kurekurana bikanga. Mu mutima Nadine aribwira ati tayari umuti wakoze.